Ibyishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo, yambereye inkingi nishingikirizaho amanywa nijoro, yakomeje imigomero inzuzi z'umunezero wanjye. Njye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza, nzafata ibimpungisha Imana mbigira impamvu zo kuyegera, nzaririmba izo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Erega agakiza kawe Yesu kampinduriye ubuzima, wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'ibimiga. Bamwe barunamye baragwa, ariko twebweho turemye, ibihe bizasimburana bizasanga nkomeye. Icyiza cy'umunsi mwiza ni ugusigira inkuru y'ishimwe, nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika, ntabwo nzicuza kugukurikira, wambereye umwungeri mwiza, njye ntabwo nzicuza kumukurikira, uri umunezero wanjye, ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza, mfite impamvu nyinshi zifatika, nzafata ibimungisha Imana mbigira impamvu zo kuyegera, nzaririmba izo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika, ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika.